Filime nyarwanda Intimba ya Love ica kuri YouTube channel yitwa Jojo Films igarutse mu isura nshya. Ibintu ni moto moto. Ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena. Nyuma y'uko Aline ndetse na Mama Shema bakuze Mama Lavi, ese urukundo rwa Lavi na Shema rwaba rujemo agatotsi, ko bavuga yuko urukundo rwabo ntacyabatandukanya? Nzajya kwihorera iki mama wakubiswe nawe? Nyuma y'uko Ganza atweretse umukunzi we, yaba agiye gukora ubukwe mbere ya mukuru we Shema? Ese abantu bose bagwemukiye, icyiza ni ukubajyana mu butabera cyangwa ni ukubaha imbabazi? Ni iki gikwiye? Ntazongera gusubira mu byo nakoraga kubi, ntabwo naguca. Areba icara neza, okay. Manu byimazwe urakabyara, ubundi icyo nicyo ashaka kumva cyonyine. Mbese kubera iki? Nise mbyemeza, ntabwo bavukana. Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Jojo Films. Manuka muri comment, ni comment ya mbere, uyikirikeho ugere kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe. Intimba ya Lavi icyo buri munsi saa 4 za mu gitondo. Ntabwo ndekiremo uyu muntu atinyuka se ihumura ubuzirigeze nshakira icyo cyumva shaka. Tekereza umugore wawe yamfashije, abandi bose banze no kumpa icumbi, aramfasha, aranzana, arandera, yampaye buri kimwe, yambereye umuntu mwiza. Tekereza asanganye njyewe ndi kumwe n'umugabo we. Ntabwo ibyo bintu wabitekereza byibura bwa rimwe. Ariko nawe urasetse, uhura n'umugore wawe nishakiye, namutanzeho inkwano zanjye, ntabwo yantegeka. Kandi none anaje mfite uburyo namujyana hirya no hino, kumva nkamubeshabesha ku buryo atamenya byose yangira ute. Ngabo namukoye, yarankoye, areka ngifite ijambo hano mu rugo iwanjye, simbituza sibyo? Nibyo ndikubwira, ya mishinga yawe nyine yindi ukora buri munsi, umva nkubwiza ukuri. Hehe no kunyera guhomba. Bivuga ubusa, bivuga ubusa. Ntabwo ari ubusa. Nimba wumva ushaka kuba ikigwari nk'abandi bagabo bose kugira ngo ufatirane umugore ngo kuko ubona nta bundi buryo wabifitemo, tugende ukora icyo ushaka, ariko umereze umwana wanjye. Numva noneho rero ko tuguye ku ngingo nzima, reka n'igihugu ngundira iyi mubwire. Ntutekereze ngo kuba narabyaye umwana ngo ni uko nari indaya cyangwa nari ikirara. Sindabivuze, ariko mba nkubwire, simbi mubwize ukuri pe, numara kubona umwana wawe uzishima. Kandi ikindi, reka njye mba nkubwira iby'ukuri kandi bifatika, biboneye kandi byiza. Shayi simba pfa kuri ibyo ngibyo, iby'umugore wanjye mureke, ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo nkemura ikibazo ngifitiye, nanjye mukemura ikibazo nawe ufite. Wivuga amagambo menshi, wisakuza. Nkubwire, urabona cya kigo kigo cyintesha umutwe, nacyo ntagihariye gahe kiba cyatorenge hirya, kumva n'ikindi none ntuze ikibazo cy'amafaranga. Amafaranga azayagutindira maze urebe ukuntu ugenda ukaba umwakakaye, iyo nzu bigahinduka hinda neza burundu. Tekereza ko nkeneye amafaranga yawe. Oya, ariko nabyo Ibi ngibi ntabikora kubwo umwana wanjye. Abakenewe. Ariko ntutekereze ko hari urukundo cyangwa ibindi bintu. Oya, murahiye. Ayo mafaranga yawe ntayo nkeneye. Oya, we simbifasha buri muntu. Nyine caho, genda tugende. Oya, turajyana, ufata akaboko nkubwire. Genda, ndagusangayo. Yakora nyine nkubwire nyine tugende vuba vuba sha, haguruka, igikorwa cyiza sha, haguruka sha, igira hino tugende, ushaka mama tuturi buno gikobwa cyangwa tugende sha, cyangwa tugende sha, ntabwo ndi bukubabaze. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ndabashuje umirire yihuse. Ibintu birakomeye, ibintu bihinduye isura. Noneho ibigiye kuba byabera amahanga, Isimbi, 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 ngo wahamagaye kangahe? Ibintu bigiye kuba byaba noneho n'agahomamunwa. Bakunzi b'inzira y'umusaraba rero, ndabashuje umirire hose. Ni wa muhungu wanyu ugarutse, anje kuba nababwira ibintu bigiye kuba byakurikiraho, nje kuba nababwira agashya kabashije kuba kaba awo wasigaye amatsiko, ndetse nawe witegereje ufite amatsiko menshi cyane. Ndagira ngo nkubwire ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha. Ni byiza, ngaha bwa mbere nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri. kuri iyo buto yanditseho subscribe, ubundi ukagera muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Isimbi, kuko muri kubona ko Isimbi byamucanze, Isimbi byamurenze. Isimbi yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo ni shitani, kandi murabizi neza yuko Isimbi nubwo abyemeye, murabizi ko atakunda ibi bintu. Ese noneho bigiye kuba byagenda biteka? Ibintu bigiye kuba byaba noneho ari agahomamunwa, ndetse benshi mugiye kuba mwatugwa cyane, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Ese noneho Isimbi nibaramuka bamufashe, Isimbi nibaramuka bamufatanye n'uyu mugabo, byagenda bite? Kandi muzi neza ko uyu mugore w'uyu mugabo ngo ni shitani yafashije Isimbi cyane ubwo abantu bose bari bamwanze, ndetse ubwo abandi bantu bose bamubonaga bakabona ari umujura, bakabona ari igisambo, bakabona ari umutekamutwe. Murabizi ko Isimbi yaciye muri byinshi agira ngo agere ahangaha, agaca za Nyabugogo, akazamuka akagera za Noruveje, akazamuka akamanuka za Nyamirambo, akazamuka agakomeza, ashaka ahantu ho kuba gusa ahantu hose bamwangiye, bamubwira ati: "Uri umutekamutwe wowe." Ariko uyu mugore yamugiriye impuhwe aramwakira. Gusa mwabonye amasangana imyako yabaye kuri Isimbi. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko Isimbi avuze ati: "Nta kibazo, nimba uzampa umwana wanjye tugende tubikore, gusa umenye ko nibwo ngiye kubikora ibi sinigeze nabikora mbere, nubwo nabyariye mu rugo, ariko sinari indaya ku rwego rugeze aho ngaho." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse akaba ari benshi mukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda? Gusa mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Ndabizi ko ari benshi mwasigaye amatsiko, ndetse ari benshi mwasigaye rwose ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi benshi mugiye kuba mwatuba cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko mwamajije kubona kangaha ubita Iribagiza nawe agahinda kamurenze? Iribagiza ari kwibaza cyane, avuga ati: "Mama wanjye kari hariya kwa Rugemwa ntibari bwaze kuba bamugira nabi?" Ariko ko mwamajije kubona ko mama Iribagiza yamajije kuba yanywa uburozi. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko mama Iribagiza amajije kunywa icyayi kirimo uburozi? Noneho bigiye kuba byagenda bite ko ari benshi mugeze agahinda, ko ari benshi muvuze ati: "Mama Iribagiza ntapfe, mama Iribagiza turagukunda ntupfe"? Ese noneho mama Iribagiza ari bwaze kuba byagenda gute ko amajije kunywa uburozi, kandi mubizi neza ko buriya burozi anyweye bushobora kuba bwamwica? Niki kiri bwaze kuba cyatabara? Nawe amatsiko ni menshi, nawe uri kubaza bigiye kuba byagenda guse, bigiye kuba byagenda gute. Gusa giye kuba nakumara amatsiko ko wageze aha ngaha bwa mbere, ndagushuje nkubwira ati: "Umeze gute?" Ko ugiye kuba wasobanukirwa, ko ugiye kubona ko aha ngaha ibintu bigiye kuba byajya, ko ugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi ibyo bishe mufite amatsiko, ibyo bishe mumaze igihe kirekire mwibaza, ndagira babwire ko bigiye kuba byatangira kugaragaramo, dore ko aha ngaha ibintu bigiye kuba byaba noneho ari ibintu biryoshye cyane. Ino filime igiye kuba yagira iryoshye cyane ku rwego rutangaje. Ese noneho bigiye kuba byagenda ko twamajije kubona ko aha ngaha ubita Kamarade ndetse n'abiri bamajije gucicisha umugore, bamajije gucicisha Lucy? Biraza kuba byagenda bite ko Rugemwe nawe yamajije gupanga, avuga ati: "Ngiye kuba nakwivugana ari mbere yuko anyica, ngiye kuba namubanza," kuko amafaranga yo kuyamuha ni ibintu bigoye cyane? Kandi murabizi neza yuko Rugemwa nubwo ari kwigira byose, nubwo ari kuvuga ati ngo agiye kuba yakwivugana ari, murabizi ko arafite amafaranga, arafite imbaraga, afite abicanyi bamufasha, ku buryo Rugemwa ashatse kwigagaza bahita bamwica byoroshye cyane. Se noneho biraza kuba byagenda gute? Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwa ari bwaze kuba yabigenze gute kangaha ibintu bigiye kuba byagira iryoshye cyane? Rero benshi mufite amatsiko, benshi muri kose ukuntu bigiye kuba byagenda, nta kindi kintu mbasaba usibye gutera agatebe, ubundi mugatega amatwi nkababwira ibigiye kuba byakurikiye, ndetse nkabasha no kuba nabona amatsiko, ndetse nkabasha no kuba nababwira agashya kabashije kuba kaba muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nta kindi kintu usabwa usibye gutega amatwi, ubundi nkakubwira ibigiye kuba byakurikiraho byose, ndetse nkakubwira n'ukuntu mama Iribageza abashije kuba yarukuka buno burozi abashije kuba yanywa, dore ko ari benshi mufite agahinda, dore ko ari benshi muvuze ati: "Noneho karabaye, mama Iribageza yanyweye buno burozi." Aha rero mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaba ari uburyohe gusa. Gusa ngiye kuba nakubwira udushya ndetse n'ibyabashije kuba byakurikiraho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ibintu ugiye gukora wabiretse ko Isimbi, ibintu ugiye gukora tutabyishimiye, ko Isimbi tukubujije, ibintu ugiye gukora wabiretse. Ndabizi ko ari benshi mwabyanditse, ndetse ari benshi mwe mufite agahinda, ndetse ari benshi mwe muri kubaza muvuga ati: "Noneho Isimbi ibintu agiye kudukorera ni biki?" Akeneye ko mbizi ko ari benshi mukunda Isimbi, ndetse mukunda uburyo Isimbi yari atangiye kwitwara, ndetse n'imyitwarire ya Isimbi yari itangiye kugenda ibashimisha, ndetse n'uburyo Isimbi yahindutse. Murabizi ko ari benshi mwari muri kugenda mubikunda cyane ko Isimbi mwabonye ko Isimbi yahindutse, ndetse Isimbi atakimeze nka mbere, ndetse ibintu by'imiteto byashize kuri Isimbi. Ngira ngo benshi murabizi. Ari mwabonye ko ahangaha ubita Isimbi yavuze ati: "Anjye nemeye kuba naryamana nawe, ariko ubashe kuba wampa umwana wanjye," cyane yuko irangiye mubonye yuko bagiye kuba bakwinjira mu nzu. Ese biraza kuba byagenda bite? Isimbi agiye ari bwaze kwemera kuryamana n'uyu mugabo, cyangwa Isimbi arimo arashaka uburyo amufatisha cyangwa akamuteza nk'abayobozi? Byinshi ufite amatsiko, ndetse n'ibindi byose uri kugenda wibaza, ndetse n'amatsiko wasigaranye yose, ndabizi ko mu kanya agiye kuba yashaka, dore ko igiye kuba yasohoka ibintu bimeze neza, ndetse aribyo benshi mutegereje, mufite amatsiko, mugiye gutangira kubona ko bigiye gutangira kugaragaramo. Rero nyaboneka nta kindi kintu usabwa usibye kunkandira kuri iyo buto yanditseho subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba waduha igitekerezo, ko ibitekerezo byanyu ni inkunga ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu biradufasha cyane mu gutegura ino filime. Nyaboneka rero gira ngo nawe ujye muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe cy'ikintu ubona gikwiye kongerwamo, cyangwa ibintu ubona bitagenda neza. Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati: "Ngiye mbona mwakongeramo ibi cyangwa mugakuramo ibi," kugira ngo dukomeze kugenda tuganira, dukomeze kugenda turebera hamwe ibintu bigiye kuba byakurikira muri ino. na filime Inzira y'Umusaraba. Mumaze no kubona ko ahangaha ubita Iribagiza nawe yatangiye kubona yuko ibintu biturukiye, yatangiye kubona yuko mama we nawe ari mu bibazo. Ngira ngo ubonye ko ahangaha ubita Iribagiza yari kubwira Akanyana ati: "Ndashaka kugira ngo mama wanjye ave hari hano, kuko Rugemwa ndabizi ko nta keza, kandi ndabizi ko Rugemwa ari ubugome, ndetse hari ahantu kuba mama wanjye hari ntago bimpa umutuzo, mba numva ntatuje, mba numva hari ikintu ndi kubura mu buzima bwanjye." Se noneho bigiye kuba bijyanye ndetse kuba mwamaje no kubona ko mama Iribagiza nawe yamaze kuba yanywa uburozi, ndetse iki cyayi yanyweye navuga ko kirimo uburozi bukomeye cyane. Ngira ngo ko uno mugore yavuze ati: "Mama Iribagiza agomba kuba yapfa, tugomba kuba twamwica, kandi mfite technique twakoresha ubundi tukamwica." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byabona noneho ko ari ibintu bidasanzwe, ko mugiye kubona kino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane? Ese noneho mama Iribagiza ari bwaze kuba yapfa n'amatsiko ni benshi, cyangwa mama Iribagiza ari bwaze kuba yaburuka cyane? Yuko ndavuga ko nababwiye ko dogiteri agiye kuba yagira akazi gakomeye cyane. Ushobora kwibaza ngo ako kazi ni akahe? Dogiteri agiye kongera gukenerwa cyane muri ino filime, ndetse benshi mugiye gutangira kwifuza ko dogiteri yazanira mama Iribagiza umuti. Ngira ngo murabizi yuko na musaza Iribagiza nawe yigeze guhabwa uburozi, ndetse navuga ko uburozi yahawe bumeze nk'ubu ngubu, navuga ko bumeze nk'ubu ngubu bahaye mama Iribagiza, cyane yuko uburozi umuntu wabutakaga n'ubundi ari uyu mugore, n'ubundi ari we wabuzanaga akabuha Fabiola. Navuga ko uyu mugore ari we umuhaye uburozi mama Iribagiza. Urumva ko rero niba mama Iribagiza abashije kuba yanywa buno burozi, nawe mugiye kubona ko agiye kuba yagwara nk'uko musaza wa Iribagiza yigeze kuba yagwara. Urumva ko ikintu kigomba kuba cyamukiza ari wa muti bigeze guha musaza wa Iribagiza, ari wo ugomba kuba yanywa kugira ngo abashe kuba yakira, ndetse abashe kuba yarokoka buno burozi. Se na mama Iribagiza ntabwo amenye yuko ari ahangaha Fabiola ari we wamuroze, ndetse Fabiola ari we wapanze ibi byose kugira ngo amwivugane. No biraza kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kuba byaba noneho ko ari agahomamunwa, noneho mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yaryoha, ndetse intambara igiye gutangira kubera ari intambara idasanzwe. Se noneho biraza kuba byagenda bite musaza Iribagiza namara kumva ko mama we yarozwe? Noneho kuri bwaze kubona intambara rurangirwa musaza Iribagiza ari bwaze kuba yatiza, noneho biraza kuba byagenda bite? Nababwiye ati noneho ibintu bigiye kuberamo ni ibintu bidasanzwe, kandi ino filime yacu igiye kuba yaryoshye cyane, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko mugiye kubona ko bigiye gutangira kugaragaramo. Babwira yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa gusa, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko ndagira ngo mwitegure muvuga ati noneho ibintu bigiye kuryoha, noneho Rugemwa akagiye kumubona, noneho Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza. Se uri ku bwawe uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingore? Ibintu byose Rugemwa yagiye akora, ibidega byose bya Rugemwa, amakosa yose Rugemwa, ubugome bwose bwa Rugemwa, ndagira nkubaza akabazo, nkubaza ati: ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva Rugemwa ari ikihe gihano akwiye? Cyangwa uri kumva nawe Rugemwa akwiye kuba yapfa, nk'uko ahangaha mama Iribagiza yavuze ati: "Rugemwa nta kindi gihano ukwiye, Rugemwa uri umugome, Rugemwa uri umwicanyi, Rugemwa nta keza kawe, Rugemwa uri inyamaswa mbi cyane, ugomba kuba wapfa, ntukwiye kujyanwa muri gereza." Ngira ngo ubonye ko ahangaha na Kamarade ndetse nawe nabo bifuje bavuga ati: "Rugemwa tugomba kumwica, ndetse Rugemwa ntakwiye kuba yajyanwa muri gereza ngo ajye kurya imisoro, ndetse ngo ajye kurya impungure, ahubwo Rugemwa akwiye kuba yapfa, ntabwo akwiye kujyanwa muri gereza, kuko Rugemwa ni umugome, Rugemwa ni inyamaswa mbi cyane." Kuko umuntu ujyanwe muri gereza buriya iteka n'ubundi biba bizarangira afunguwe, batamukatiye urwa burundu, birangira afunguwe. Kandi sindi ready yuko Rugemwa ashobora gukatirwa urwa burundu, cyane yuko ibimenyetso bimushinja ari hafi ya ntabyo, ibimenyetso bimushinja ari bikeya cyane, cyane ko bajya bavuga ati nta foto nta cyabaye. Se noneho bigiye kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kuba byaryoha, kino filime yacu igiye kuba yagiye iryoshye cyane, dore ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari ibintu bidasanzwe, cyane yuko navuga ko ahangaha uwo bita Isimbi nubwo yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo, abantu mufite ikibazo, abantu mufite ubwo muvuga ati: "Isimbi ibintu bikora bireke," ndagira mbabwire ko Isimbi bitari bwaze gukunda yuko waryamana n'uyu mugabo, cyane yuko ikintu kigiye kuba cyaba benshi muri bwaze kuba mwakibona. Singiye kukibabwira kuko muraza kuba mwabyibona, ahubwo icyo musabwa ni ikintu kimwe, ni ukuguma gucunga cyane kugira ngo nisohoke igisohoka, buriya filime igisohoka, mukajya muri comment mugahita mwandika bati: "Mbaye uwa mbere, mbaye uwa mbere, mumpe like." Biriya bintu bidutera imbaraga cyane, bigatuma tubona yuko mudukunda, bigatuma tubona yuko muba mubikeneye cyane, ku buryo ku bantu mukomeza gusaba muvuga ati mwazongera iminota byibuze mukayigira iminota myinshi, ampita mbona yuko ari ibintu byiza cyane, ndetse nkahita ntangira gutekereza yuko ngomba kuba nakongera iminota nkayigira iminota myinshi. Ndetse mwatangiye no kubona ko iminota twatangiye kugenda tuyongera, ndetse iminota yari 22, 23, 20, 25, gusa mwabonye ko iminota yiyongereye ikagera ku minota 34, 35, 37. Mwabonye ko ibintu byongeye kugenda neza, ndetse benshi mwifuzaga ko twongera iminota, mwamajije kubona ko iminota twamajije kuyongera. Niyo mpamvu babwira ati ku bantu mufite igitekerezo, inyunganizi.